Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Matayo. Muri ico gihe Petero yegera Yesu amuramubaza ati nyagasani uwo tubindimwe nancumuraho nzamubabarire kangahe nzageza kuncurundwi. Yesu aramusubiza ati sinkubwiye kugeza kuri karindwi ahubwo kuri mirongo irindwi karindwi. Nuko rero ingoma y'ijuru imeze nk'umwami washatse ko abagaragu be bamumurikira ibintu bye. Atangiye kumurikisha bamuzanira umwe wari umurimo wari umurimo amatalenta ibihumbi cumi. Uwo muntu abuze icyo yishyura shebuja ategeka ko bamugura we n'umugore n'abana be n'ibye byose bityo akaba yishuye umwenda we. Nuko arafukama arunama avuga ati nyorohera nzakwishura byose. Shebuja agize impuhwe aramurekura kandi amurekera uwo mwenda we. Uwo mugaragu akivaho ahura n'umwe muri bagenzi be wari umurimo umwenda w'amadenari ijana. Amufata mu muhogo aramuniga ati ishura ibyo undimo byose. Nuko mugenzi we amufukana imbere aramwinginga ati nyorohera nzakwishura. Ariko undi ntiyabyemera ahubwo aragenda amuroha mu nzu imbohe kugeza igihe ishuriye umwenda we. Bagenzi be babibonye birabarakaza cyane niko kuja kubwira shebuja ibyabaye byose. Nuko shebuja aramutumiza aramubwira ati wa mugaragu mubi we nakurekeye umwenda wawe wose kuko unyinginze. Wowe se ntiwagombaga kugirira mugenzi wawe impuhwe nk'uko nazikugiriye? Shebuja ararakara amugabiza abamubabaza kugeza igihe yishuriye umwenda we wose. Nguko uko Data wo mu ijuru azabagirira nimutababarira bagenzi banyu mubikuye ku mutima. Yesu amaze gutanga izo nyigisho ava muri Galileya ajya mu ntara ya Yudeya iri hakurya ya Yordani. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Nuko mwavyumvise duhimbaza Pasika. Pasika ku nyanja y'umutuku. Pasika ubu igiye Israeli yinjira mu butaka bw'isezerano. Binjira mu mazi ariko ari igitangaza. Cyagitangaza twebwe duhimbaza muri batisimu twahawe. Cyagitangaza duhimbaza buri gihe duhimbariza hano Ukaristiya. Iyo bera rya Pasika. Iyo bera ry'urukundo Nyagasani yatugirira. Ry'imbabazi, ry'impuhwe. Iyo bera ry'imbabazi tukumvise hano mu uwo mugani Kristu aduciriye kugira ngo bidufashe kumenya icyo ari cyo kuba abakristo. Kubabarirwa ibyaha dore imbuto ya Pasika. Kristo yafuye kubera ibyaha byacu. Sinzi niba dutekereza igihe duhimbaza Ukaristiya ko dore uyu mubiri wa ugiye kubatangirwa
kubera iki kubera ibya gutangirwa bisobanura iki kwicwa none gufata umwanya wacu wala ntago tubitekereza neza cyangwa kenshi sukugira ngo bidutere ubwoba no kugira ngo bidufashe kuko urukundo rwa Kristo rudusaba urukundo rwacu nta na kimwe Kristo adusaba kugira ngo tubabaze cyangwa no kwakira urwo rukundo gucengerwa n'urwo rukundo niyo mpamvu kubabarira ntabwo bituruka ku kamere muntu ntabwo umutaliyani je n'umutaliyani ashobora kubabarira undi kubabarira mu buryo Kristo avuga kwigerekaho icyaha cy'undi ndetse kwemera kwicyo nk'uko Kristo yabikoze kubera twebwe kubabarira bituruka mu ijuru ni ikintu gishasha n'umuntu mushya ushobora gukora ibi byose kugira ngo mwumve neza kugira ngo dufashwe twese gutekereza ibyo reba nyuma y'icyaha cya Adamu na Eva muzi ukuntu byagendekeye kuri Abeli Kayini yaramwishe abakomoka kuri Kayini arumwe avuga gutyo Lameki witwaga uyu muntu witwa Lameki abwira abagore be ati Ada na Sila nimuntege amatwi bagore ba Lameki nimumve ijambo ryanjye nishe umugabo ankomerekeje nica n'umwana ansaritse ubwo Kayini yahorewe karindwi Lameki we azahorerwa 77 uwo n'umuntu wa kera uwo n'umuntu w'igisazira uwo n'umuntu ugengwa n'umubiri twese twabaye wenda turacyari abo bantu bagengwa n'umubiri ibyo kuyora ibyo gusubiza ikibi ku kibi turebe gato mu nkiko ababurana hagati yabo ni bande si abakristo abenshi ni abakristo batisimu yabo yagiye he murumva none se gereza abicanye cyangwa akwiba si abakristo si ukubacira urubanza mvuga kugira ngo bidufashe uyu munsi ekleziya iduha nyagasani aduha aya magambo kugira ngo dutekereze ku batisimu yacu tuhawe ku buzima bwacu bushasha ku mpano ya Roho Mutagatifu watugize abantu bashasha abana b'Imana tuvuye kuvuga waduhaye kukwita umubyeyi wacu duhe guhakana ibidakwiriye n'iryo zina kugira ngo tube mu by'ukuri abana witiyemo abana bawe kuraje nyagasani atubwire ibyo byose apana kugira ngo atubwire muri babi no barabizi ko turabanyabyaha arabizi niyo mpamvu yemeye kutwitangira akomeza navuga gutyo kutwitangira muri Eukaristiya mu buryo kuduha ingabire ze umukiro we Roho we mutagatifu wa Roho uhindura umugati umubiri wa Kristo ahindura iyo divayi amaraso ya Kristo wa Roho nyine niwe ushobora kuduhindura natwe abana b'Imana kugira ngo dushobore kubabarirana bivuye ku mutima ntabwo byoroshe kubabarira nk'uko Kristo yatubabariye gukundana nk'uko Kristo yadukunze ntabwo byoroshe se pourquoi dusabe nyagasani impano yo kwemera nyagasani duhe kwemera nyagasani duhe gukura mu kwemera ntituvuge ko turi abakristo kubera ko dufite carte rose ya batisimu urabona cyangwa kubera ko tuhawe isakramento ryo gushyingirwa cyangwa simbizi kuba umukristo ni
kugira amatuara ya Kristo. Kugengwa na roho ya Yesu Kristo au kugengwa numwiri wacu cyangwa na marari yacu. Mukomere nyagasani aradukunda ni umpamvu agenda adufasha. Binyuze mu ijambo rye, binyuze mu masakramentu ye, binyuze muri kominote gutyo, urabona mu mfashanyo dutanga umwe kundi gutyo kugira ngo tube abo Imana yakunze muri Kristo e akabagira abana be itiyemo.